Ndagukunda. Ariko nawe shuri wanjye aza urankunda koko? Yego. Ariko mana ni asa ndirimbo rero nawe mutemusa. Yewe da, kora mu mutima undiye sheri, kora mu mutima undiye, birakugeraho bite, birakugeraho bite? Humura, humura, humura. Sheri wanjye, ndagukunda cyane nukuri, sinarota n'umunsi n'umwe nkwanga, ndagukunda. Egera hino, ariko kwigira hino. Shara, ujya ubimenya nabyo. Ryamire mu bituza bya Burahamu. Awe. Ariko ubundi wari uragiye he koko? Ariko uzi ko iyo nkubuze mpungabana we? Yego. Ni ukuri kw'Imana. Ariko usa no kuririmba, ujya ubimenya. Yego. Sha, ongera basi mbyumve neza, ni ukuri imbabare yamuteze amatwi. Sheri wowe, sheri, uzi ko uza gutuma mpwera. Nyine, okay, ongera undirimbe gato basi. Yego. Uri mu biki? Uri, oya, mbwira, uri mu biki? Uri mu biki nyine? No. Uri gushaka kumutera inda se? Mbwira njye. None se wowe uri uwahe? Si we mwana ndamuhetse unyima indezo. Iyo naguteye. Uyu munsi. No. Nese ndakuzi njyewe? Reka nawe uri kwibamba, ubundi ugurabizi. None se iyo kariwe rukundo rwawe? Ubwire kanyima indezo. Ntabwo njye nkuzi. Ziba, ndavuze ngo ziba. Njye simuzi. Reba uyu mwana, urabona mudasa? Reba wa mukobwa, reba. Ariye ubu rero ubonye ngo kubera ko ari inzobe se? Ari inzobe. Wese urasute se, uri inzobe. Hanyuma se nyine? Njyewe nguzi, ntabwo nkuzi sheri, uyu ntabwo muzi, ntabwo muzi pe. Ntabwo nzi. Tumva ikibazo. Ndavuze ngo utamaye indezo. Njye ntabwo Uri nkuzi. meteteshwa, numva muri kuririmba ngo ibiki n'ibiki. Njye ntabwo nkuzi, Umutima ariko ko kujya uyu munsi noneho ndawunogora. Uyu munsi waryamye urandota, ariko aha sheri, bino bintu ni ibiki ndi kubona? Ahubwo ndashaka kunsobanura. Gusa abundi abakobwa mwese mwabaye mute? Twabaye dute se nyine? Nese wowe wenda kuzi se? Mwabaye mute? Wowe ntabwo nkuzi. No. Yewe neza byare nimenye buri kimwe nagisanye nta igikoma n'amata yanjye. Osha, mbabarira, mbabarira. Ngo babarire? Sinkuzi. Ntabwo mubabarire. Hasi sheri, kwatuje ibintu wowe urabyemera, uzi n'urukundo ngukunda. Oya, genda, genda. Urabanza umpe indezo, urumva? Oya, njyewe reka mbike telefone ubimbwire neza, njyewe naguteye inda? Yibike ngaho. Ako abakobwa ko mwibonye. Yibike. Abakobwa ko mwibonye. Oya, yibike. Uretse ibyo kunywa ngo nyibike, ndayibika n'iyanjye. Njyewe ndashaka kumenya, mumbabarire gatoya mu nyuma. Wowe ushaka kumenya iki? Wowe ushaka kumenya iki? Oya. Oya, ntabwo muzi. Hoya, niba uzi ko nkubeshya, reba uyu mwana, reba na hariya ku misatsi, reba umusatsi bwe ko bwikaraze, ni kubwo. Bwikaze, bwikaze, kamubwize ukuri. Ntabwo basa, ariko wowe cyane urabona mu bahungu buzuye i Kigali bose ariwe ntoranyije, mbese ngo nze mugerekeho umwana. Oya, abakobwa Ngo uzabaze. twarabamenye. Uyu munsi nabaziye we. Mbabarira, mbabarira, mbabarira. Itonde gatoya. Ngo mwitonde, mudashwana. Oya. Mudashwana, mbabwize ukuri. Itonde, niba udashaka ko dushwana rero. Iki? Indezo yihuse. Ariko ngo indesi, abakobwa mwese bazajya babatera indesi, abo bakobwa, abahungu. Byakunaniye. Ubundi Uragira ngo nkubwire iki? Abahungu, buretse ngo abahungu No. ababyeyi baratubyaye ngo tuze ngo ubatinda mwese, ngo ubatinda, ubatinda ngo. Ahubwo abo bose ababyeyi barababyaye ngo mujye mubyara mwe. Ariko njyewe ndashaka kumenya. Kwihakana abana. Uretse gato, uretse gato, nshaka kumenya ngo mwahuye. Simuzi, simuzi, njye simuzi. Njye twahuye, ariko nta nubwo duhuye. Bakubwize ukuri, mukobwa, imyaka tumaze, ibaze tumaze imyaka 7 dukundana, urumva? Imyaka 7 muri iyo myaka. None wowe ndakuzi, wowe uvuye he ubundi? Wowe uvuye he? Yego sha. Ngaho se nyihaka. Nese uyu nguyu uko twahuriye i Musanze kajya ariho kureba shyaka yabaga, kajya wowe kureba ukaba- shyaka. Uve Shyaka mbabwire ni so- Rusi, uyu munsi naje nje wanyihakana utanyihakana, wabwira uyu nimba ari umugore wawe, nimba ari shara, nimba ari Ishi. ndara, sinzi ngo ni igiki, icyo ukora cyose. Umva muko. Umva madamu. Yigira ahandi. Widufatiraho fure. Yego sha. Sheri, Ariko se nahigira ahandi, ariko nahigira ahandi. se furi, ariko Ako se, se ako furi, se, sheri, umva. ariko se sheri Ako iki? se ukaba Sheri, sheri, umukunzi sheri, wanjye. sheri. Uyu ukaba umukunzi wanjye. Ishyari gusa. Nimba udashaka ko dushwana, urabanza ukemure ikibazo cyanjye nigendere. Kiye se njye nagize? Ntabwo njya hagati yanyu wana ko si iki. Kamubwe sindabyara, njye sindabyara, nta nawe ndanatera n'inda. Uramwihakana. Reka nkubwize Ariko ukuri. nawe ejo azakubwira uri kumwe. Oya. Ariko Ariko ikibazo ntabwo ari kutwizerana. Kumbwira. Ariko se abakobwa Kutwizerana. b'iki gihe ntabwo Ko njye tutumva. mukunda bizi, ko nawe ankunda bizi. Ubundi wowe uvuye Mu hehe? mutima wawe se arebamo? Arebamo. Njye noneho mu nzozi narose, mu nzozi njye narose, sindarota wowe, sindanakurota namba, ntabwo nkuzi. Ntunansekere ko nta guseka guhari, urimo uraseka wowe. Wowe imitoma waneraga mbere, urumva ubu ngubu utangiye guhinduramo, ko utageze unambona warambwiraga warajyaga undota, wajyaga Iyo mitoma. Eh. Reka nkubwize ukuri. Ariko madamu, uretse gatoya, Ako se uyu bigenda. muhungu ni umuhanzi, icyo ni icya mbere. Umuhanzi. Akora Baranzi. abasanzwe. Njye baranzi. Oya, Njye baranzi. Uzabaze. Uzabaze mana. N'abarebaga. Uzabaze mana. N'abarebaga. Njye ndaririmba niba njyewe. Ariko Waririmbye. chéri, ratamwihorera, arakubonye ko uri umusitari, Mbese uri umusore ubukene wawe, umva, bwanjye. umutoma, umva. Umva, reka nkubwire rero, nimba wanze sigarana umwana wawe. Niba oya, oya, itonde, itonde. Fata umwana wawe nigende. Singaho, singaho. Buri turanagikandagira kimeneke. Itonde nkubwize ukuri, ndabona abagore mutoroshye Enja mushaka no rero nimba kunyangiza, wanze sha, fata umwana wawe nigende. Umva nyine. Ngeze akubwiye ko Ariko naje mu navuye mu ndamama ndumwe nta mwana. Ni mubireba isaha yanjye ntibayishe, ngo baje kunyaka, ngo indezo, ngo ni iki? Ariko chéri, Dore mubirebe. Utazimaye sigara ibyawe. Twigendere. Itonde, atampaye indezo fata umwana we. Ariko madamu, wagabanyije amahane. Reka se Wagabanyije ngabanya amahane. amahane. Oya, reka ngabanye amahane. Gabanya amahane. Nafata umwana we ngabanye amahane. Umva, mbabwize ukuri, sibyo? Reka. Umva, mworoshye ibintu, mworoshye ibintu. Twigendere. Ntabyo koroshya ibintu sha, urajya Ubu nk'uko- ubundi ubwo urajya he, urajya he? Ubundi ko hasi, mbabarira winansatira cyane. Ubundi ko njyewe, reka nkubaze, nk'uko njya mbwira chéri wanjye, ko njya mubwira ngo namubera ifi bakandoba. Aisha niwe wabivuze. Bakandoba. Ego sha, amagweja, amagweja sha. Nimba utari igweja, Ibintu bya umuntu Ibintu bya muzima Aisha tubishyire ku ruhande. yihakana umwana. Ibintu bya Aisha tubishyire ku Yihakana ruhande. umwana. Ibintu byo kugira kutugira amagweja, mukatugira ibintu by'ibimonyo, wapi, icyo kintu mwitonde. Mubyara murera, mubyara murera, mama udashoboye kubyara ngo murere. Aisha, mujye mwitondera Oya. gutereta abantu Oya. bose. Njyewe ako se chéri, Chéri, mbabarira umbwire, muraziranye cyangwa ntabwo? Uramutoma, ibaze nk'unkubereye ifi, mbaye ifi mu mazi bakandoba, bakaza bakanteka, ukandya, uzi n'ukuntu ifi iryoha. Chéri, Chéri, naba ako nishimye. Ah, ah, Umva, ibintu muri barangirira ni ibiki, eh? Reka mbabwize Ariko ukuri. murabona naje hano ntababaye. Apfa, wowe ntabwo nkuzi, uwo nkuzi. Bamaze fata umwana wawe nimba utazi rero. Chéri, twigendere, mwihorere mazi. Umva, reka nkubwire rero njyewe. Ntabwo se. Ubu rero reka None unteye no nkubwire. guseka. Umva rero nkubwire, urukumva Ako sawa, mugore wadekeye. ngo navuze ngo njyane ndarakubita. No, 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 no. Ubuzari butakibaho. Uremera gutanga Oya. indezo? Ariko Ubuyobozi se ntabwo muziranye? Oya, ni abantu uratanga mwe indezo? abantu baze bankize. Uratanga Njyewe indezo? baze bankize. Njyewe nkwereke ko nta Baze kintu. bankize rese We navuze ngo ndakura. Ako sire. Ako uzi ukuntu igiseke kijyana, wowe uzi ukuntu igiseke Hasi wowe uzi ukuntu igiseke kijyana. No, no, Chéri, mfashije ntete nkwereke. Ngiye gutanga, ngiye no kwanga gutanga indezo. Uzakubita ako kagore tukigendera. Agira yireke. Cyane. Iyange, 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 nkwereke iyange, iyange. N'imbaraga bingana icyo, umva nkubwire, umva nkubwire. Ase Oroshya chéri, ibintu. uri kumusaba imbabazi Oroshya ibintu. ubu. Nyine oroshya ibintu. Wowe Reka uremera oroshya ibintu. umwana wawe? Reka, ko si ubu. Kunzi ko kunzi. No, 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 no. Wemera umwana wawe? Ko wagira. Oya se, umva abana, njyewe uremera umwana wawe cyane? Nubone nsetse ndanababaye. Hererere. Urumva? Useke, useke, useke. Oya, mbwira, uremera Umva nyine. umwana? Umva nyine nkubwire. Basi twumvikane. Twumvikana, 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 twareka kumvikana. No, no, Umwana wawe. Tanga uturundi rushyi, tanga uturundi rushyi. Ahubwo nagucanye. Nyine umva mubaze, twumvikane nyine, umva nyine twumvikane. Kumvikana ariko gira vuba, emera umwana wawe, nakurekuye, naguhaye amahoro yawe. Umva, umva. Utajyana nakwirukaho utandeba gutya. Nyine tumvikane. Mbwira, Ubundi mbwira, muri mbwira. iki kibazo. Njyewe mfite ikibazo cy'uko wanteye inda, urumva? Buri kimwe cyose ndimenya, urumva? None ndakwaka n'indezo n'igikoma n'amata y'umwana ukanga. Ako sika nkubaza. Ibintu byose ari byo Hasi nkwatse. nkubaza. Wenda kwaka Ngewe indezo. ko Ubu ejo natangira ishuri Umva, uzavuga ngo ariko se ni itonde, imenye. itonde ariko. Dore ubundi twarabimenye yuko ingeso zanyu ari ukutubeshyira ngo twabateye amata. Ni ingeso. Nta gakingirizo nakoresheje. Ntako wakoresheje. Ako se ntako Ntabwo n'iki nimba nagakoresheje. Ariko se utaragatoboye. ariko se mwabaye muto. Ntako wakoresheje. None se ubu ninjye ushaka kubyara? Ubu ninjye ushaka guhita mbyara? Ntabwo ari umwana ari uwawe. Oya, wenda ni inzobe pe, ndabibona ni inzobe. Oya, Wenda vuga ngo ntabwo ari tujya uwanjye. gusa pe. Vuga ngo ntabwo uyu mwana ari uwawe. Oya. Oya. Murebe neza, vuga ngo ntabwo ari uwawe. Aha, gushaka. Vuga se bihakana. Wenda okay, ntacyo, reka tubyoroshye, sibyo? Tubyoroshye dute? Nyine- Mbwira vuba erega, nubwo undeba amagaza hano mfite ibindi Ntabwo ngiye. ufite amahane ya danger. Ariko se hari umuntu woroha? Mbese uragira ngo nkore iki? Mbese ubundi uragira ngo dukore iki? Indezo uri muri kuntunga byarakunaniye. Hose indezo byaragoye. Ako se urajya henda kweli? Byaragoranye. Ntabwo uzi ko byagoye. Byamaze umwana umwe wabyaranirwa n'iki kumurera birakunaniye. Mbese man, nzanye. Imana. Mbese ubundi ushaka indezo, ushaka umugabo, ushaka iki? Indezo. Indezo. Bivuze ngo n'ubundi niba naguteye inda, bivuze ngo ntiwankundaga nyine, twarikoreraga ibintu gusa biraba. Ko nakubwiye ko wanenda wansubije. Ariko nari nambaye agakingirizo, byibuka. Waragatoboye. Ah, aragatoboye ako sha, twarabamenye sha. Ako ibyo ni iki? Umuntu umara kumuha Ako reka ugahita ugera nkubaze, hirya wari ugahundi. Reka nkubaze. Ukagera hirya ugahundi. Ingeso Reka zacu twarazimenye, nkubaze. twarabamenye. Wamaze nushaka Twarabamenye. uzimenye mama w'umwana. Ubu njye nshatse nahita mbana serious, byose nkabihakana, Bikore nkahita ngaho. njyana. Bikore nkwereke. Ninde se uhari? He, Na chéri ko ntawe yagiye n'umu chéri. uhari. Na chéri, na chéri. Na chéri ko yagiye. Na chéri ko yagiye. Na chéri yagiye. Ngo sha chéri yagiye, ngaho byange. Nahita mba seri noneho nkahita nkwereka ko Ngaho byose bikore se. bishoboka. Bikore nyankaragata, bikore. Ubundi dore ikintu ubundi kibica. Mwebwe ntabwo mubizi ikintu kibica. Ni igiki se? Sibyo? Uzi ko umuriro niba uzi ukuntu waka? Urusha umuriro we, uje urusha umuriro kwaka. Reka abagore mujye mugenda gake, abagore mujye mugenda gake. Umwana mujye ni gusara, uwawe. mugasara. Umwana ni uwanjye. Okay, Aho ariko nawe winyizanishwaho ibintu nk'ibyo uri kwihakana umwana wawe. Ntabwo No. ese nuko utankundaga, wenda twakoze ibintu ndabyemera. Buriya niba utanabizi nyigera, ariko nyigera ndabyemera, ntacyo, sibyo? Umwana ndamwemera, nabonye tunasa, sibyo? Naho ubundi burya umva nyine impamvu, burya cya gihe wari uzi ko nari nkambaye, burya nagakuyemo. Ariko shahu wowe. Oya, nagakuye. Ubona ntari mwiza sho? Ubona njye ntari mwiza? Kuba mwiza se bihakana umwana? Wumva bimfashije? Oya, Urumva bimfashije? umva nyine. Umwana wawe ndi kunywa amazi nkamwonsa amazi, urumva bimfashije? Wabyaye akana keza mwa. Cyakana keza, wari uzi nimba karabaye hose? Ufite icyororo, ufite icyororo rwose. Ese chéri wajya tubikoreho gute? Nshaka Njye ndabyemera, ntacyo naguteye inda, sibyo? Imana ishimwe ko ubyemeye. Indezo rero zihuse, shira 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 aha. Hakora igihe nawe rwose uje ushaka amafaranga. None uzi ko nshaka iki? Indezo ni iki? Ngaho gura ibikoma rero bizamuka. Muri iyi minsi byaragoranye, tubyoroshye. Sinemeye ko umwana si uje unshinza umwana umunshinza, ndabyemera naguteye inda, sibyo? Nta mafaranga mfite, ni nkora iki? Ndakwica. Uranyica? Ndakwica, kwica nzamwirarana udahari. You kill me? Yes. Ah, Ndakwica. reka noneho abagore ubwo gahunda zigezeho ni ukutwica ngo twabateye inda. Ndakwica. Kandi noneho ndemera umwana. Ehe. Sibyo? Kumurera uramwemera ni kimwe, kumurera biragenda Kumurera urabizi mbageto, imihanda mwisi byaragoranye. None ngiye mbahe? Na chéri wanjye usanganye wowe ni ikibazo. Ariko Rero noneho ngo chéri wowe wawe. reka niwo nkundaga nicyo kibazo. Twarinezezaga. None se niba havuyemo umwana? Niba yaravuyemo imbuto bigende bite? Tuyijugunye? Ah, bébé, ngwiki, umva nyine uriwe uragira ngo dukore iki? Njye nta mafaranga afite basi. Niba nta mafaranga Kandi ufite. ndeze urumva ni amafaranga ku manimani zarabuze. None biragenda bite? Tubizanemo ubuyobozi. Eh? Tubizanemo ubuyobozi kuri 16 yanjye, tubizanemo ubuyobozi. Nk'uretse nk'ubu mu mufuka mfitemo igiceri cy'100 cyonyine, ubwo cyakumarira iki ko amafaranga yabuze? Eh? Biri umuswera ndagaswe. Basi akanyenyeri ndagakanda. Gira vuba rero, gira vuba, gira vuba vuba we, ntukantindire. Ntabwo muri mugore we. Asi gira vuba. Umva nyako se utuzi hakoze. Gusa ko ndeba utari Simvuge ngo ngiye gukanda akanyenyeri. Gakande nyine, gakande. Ako si ibyo uba wigira ni ibiki? Ah, uri kuzamurera wanga ukunda uzamurera. Umva nyine. Mpaka. Nka nimero se, nka nimero zeru sa 79. 079. 24. 24. Yego, 23. 23. 540. 500. 40. Ako ko manuke baguzwa. Ako se aha ufite ikibazo kihe koko? Wohereza vuba. Ufite ikibazo kihe? Asohereza. Uretse kikanse kijya. Nizere ko yayohereje, atayohereje icyo nzi nta handi twazahura, nta munyunda njya akabibona, nta mikino nziza ariko Byose nabyumvise. Mpangayikishije. Ndavuze ngo hagarara ahangaha, byose ubimbwire neza. Ibiki se chérie? Ubu wumvaga ko nagiye kure? Ntabwo, dore nikinze hano haruguru we, byose nabyumvishije. Ahubwo bimbwire neza, ubu se nanjye niyo gahunda wari umfiteho? Niyo gahunda wari ufiteho? Nshaka kubimenya nanjye, niyo gahunda wari ufiteho? Nkunda kuvuga ukuntu muri abakobwa kuko Ariko unkunda iki? Unkunda iki? Nzabakorera iki? Kuri ari gukunda. Chérie, ndagukunda nuko. Wahabonye ikintu ngo umwana ngo nawe ariko ubundi mwabaye mute? Uranyumvishije? Ndabyumvishije nyine. Oya, chérie, oya. Ntabwo numva yagukanda ngo n'ubunyenyeri. Kare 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 kare, uriya muramwihorera, ntabwo mwitayeho. Ariko No, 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 no. mwigeze ahubwo iyakurikira kubera ko nta n'ikindi kintu sibu mumaze Chérie, tuza, icy'ubundi tuza. Bisa winkoraho, urankoraho mbaze iki? Wambabariye. Oya, uri kumbaza iki? Karonkunda we. Nkunda iki? Nkunda iki? No, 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 Uzakunde no. no kwakurikira, kuko nanjye ndi kubona nta wundi muntu nshoboye no gukunda. Bisa winkoraho, nta n'isoni. Sanga umugore wawe nimba ushaka kuba umugabo nyamugabo, sanga umugore wawe, nanjye sinzabura abandi bambera umugabo. Nta n'isoni. Fata n'ibirinete byawe. Ubwo nibyo wankora koko? Ariko se koko uyu nawe aragiye koko? Ariko njye naramuwe koko, nese urashe kuko ariwe nanakundaraga koko? Uriya ni uko ari ukumutera inda gusa. Uyu we namukundaga rwose, nanamukundaga pe. Na ngaho dawa se kandi bo noneho. Allô, allô, ng'indezo uwo nawe ashaka indezo se kandi we ni gatoki kandi reka nta ndezo ntabyo hoshi. Abantu bose ngo ni indezo, ngo ni indezo. Ubu koko ubu aka kantu kanyu niko kabatera inda koko? Hmm? Mana nyagasani, uko nzakora iki? Umuntu wese indezo, indezo, indezo. Ubu nijya utera amada abakobwa b'i Kigali bose. Kare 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 kare, hoshi hoshi.